tubahaye ikaze mwebwe mwese abakurikiye Urakenewe TV. Imana ibahugisha mu izina rya Yesu. Twinjiye mu mwanya wo kuramya Imana no guhimbaza Imana nk'uko tujya tutaramana n'ubundi. Turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye. Njyewe nitwa Emmanuel Twishime, nta bwoba ku bantu tumenyeranye. Nta bwoba niko abantu bakunze kunyita, kandi ni umurimo w'Imana, ni impamvu z'umurimo w'Imana. Turi kumwe kandi n'umupianiste wacu umucuranzi mwiza cyane Olivier Kayijuka. Turi kumwe n'umukozi w'Imana tumenyeranye cyane kuri Urakenewe TV, ijambo ry'Imana n'ubuhamya n'ibiganiro bitandukanye, Jean Baptiste. Tubaye ikaze mwese rero abari kumwe natwe. Reka dusenge Imana twinjire umwanya wo kuramya Imana no guhimbaza Imana. Imana nyir'ibihe, Imana nyir'ijuru n'isi, Imana ikomeye, Imana ifite byose mu kuboko kwayo, turagushimiye. Tuje guterana kandi tuje gutaramana n'abantu bawe, abakozi bawe mu isi yose, mu Rwanda. Turasenze ngo uhe umuntu wese uri bukurikirane umwanya wo kuramya Imana no guhimbaza Imana no gusengera ibyifuzo bitandukanye, umuhe kumenya ndetse no kumva icyo Mwuka ashaka ko yumva. Ndasenze ngo ntabwo ari twe, ahubwo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ndasenze ngo twe ntitwabishobora, ahubwo wowe Mwuka wera tubashije kandi dushoboze kugera ku cyo Imana yagambiriye ku muntu wese uzakurikirana mu kuramya no guhimbaza Imana no kumva ijambo ry'Imana ndetse no gusengera ibyifuzo bitandukanye. Turagushimiye bane natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umusingiza. Ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umusingiza. Ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umusingiza. Ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umusingiza. Haleluya. Ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Haleluya. Iyo yuguruye ntabwo ushobora kugara. Umugabo nyakuri yahije, ibihamya birahari. Kandi iyo yuguruye ntabwo ushobora kugara. Ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Ubwo ari Data wabivuze, ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Niba Imana yaravuganye nawe, ufite byinshi wajya uvugana n'Imana, ubwo uvuga Data bizasiga. Imana izabishyitsa, Imana izabisohoza. Haleluya. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Imana ishimwe. Umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Haleluya. Iyo yuguruye ntawe ushobora kugara. Amageze ku irembo, wabambwe ku musaraba. Aje ye kutugabira kuba o kwiteka. Umva
indirimbo ya 45 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, kuramya Imana. Indirimbo ivuga ngo iby'Imana ikora. Nshaka turirimba Gakiza, turirimba indirimbo, turirimba igitero kivuga ngo unegeje kandi nihangana. Ndagira ngo turamye Imana, duhimbaze Imana mu ndirimbo y'Agakiza ivuga ngo iby'Imana ikora. 45 mu ndirimbo z'Agakiza. Iby'Imana ikora, oya dutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi w'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora, ariko icyo nzi w'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Urugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Turizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo bundi. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo bundi. Yesu abagare harimo n'ibyo wageneye, icyo wamenye hano kugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Icyo wampamagariye hano kugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Untegereje kandi nihanganye, uzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mana, mu izina rya Yesu, dufite ibyiringiro bifite ubugingo, abantu babizera. Shimirwa imirimo itangaje dukoreye, izina ryawe riri katuzikira ubwami bwa Yesu Kristo. Amen. Tugiye Imana, dusengere ibyifuzo, dusengere abantu bafite intambara, abantu bafite amakuba, bafite ibigeragezo, bafite ibibagoye. Mwese tugiye gufata umwanya dusengane Imana mu izina rya Yesu. Karibu mu buzima. amen. Munyemerere mbere yuko dusenga Imana, dusoma ijambo ry'Imana ritoya, twinjire muri uyu mwanya wo gusenga Imana. Igitabo cy'Ibyahishuwe cyabivuze neza, nubwo dufite intambara n'amakuba atandukanye, ariko dufite Imana ituba bugufi. Dufite amakuba impande zose, dufite ibiduhiga bitari rimwe, ariko dufite Imana yiyemeje kuzahanagura amarira ku maso y'abantu b'Imana. Igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 21, reka dusome duhereye ku murongo waho wa mbere. 21 duhereye ku murongo waho wa mbere, twumve icyo Imana ivugana natwe.
mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize, n'inyanja yari itakiriho. Mbona ururembo rwera Yerusalemu rushya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we. Numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu bayo, kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo, iba Imana yabo. Izahanagura amarira ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Yicaye kuri ya ntebe iravuga iti, dore byose ndabihindura bishya, kandi iti, andika ayo magambo kuko ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri. Imana nihimbazwe cyane. Bene data, muri uyu mwanya ndagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga. Hari Imana yateganyije ijuru rishya, iteganya n'isi nshya. Imana iteganya kumaraho imibabaro, iteganya kumaraho agahinda, Imana iteganya kumara abantu amarira. Iyi si tuyiriramo, tuyibabariramo, tuyisuzuguriwemo, tuyikubitiwemo, ariko ndi kubabwira ko hari iyindi si nziza itarangwamo n'imibabaro. Oh, haleluya! Yohana arabyerekwa, arabibona, avuga ngo mbona ijuru rishya, mbona n'isi nshya, ibyo gukiranuka kuzabamo, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari bitakiriho. Mwene data, ntabwo nzi ibikugerageje uyu munsi, ntabwo nzi intambara ufite uko zingana, ntabwo nzi umubabaro wawe uko ungana, ariko iri mu ijuru iravuze ngo izahanagura amarira ku maso yabo, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntabwo bizongera kubaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Yicaye kuri ya ntebe, haleluya, iravuga iti, dore byose ndabihindura bishya, dore byose ndabihindura bishya. Muri uyu mwanya hari ibyo yahindura bishya, muri uyu mwanya hari ibintu yatunganya, muri uyu mwanya hari ibintu yaburanya, byari bikuburanya, hari ibintu Imana yakwigizayo byari bikwegezayo, hari ibintu Imana yahirika byari biguhiritse, hari ibintu Imana yakwegezayo. Nastize ngo Pedro bene kidedrame. Oh, haleluya, nshuti yanjye. Hari ibiguteye kurira, hari ubuzima ubayemo buguteye amarira, hari amakuba ufite aguteye agahinda kenshi, ariko njye gukubwira ngo hari Imana yaguhanagura amarira. Ubuzima ubayemo burakuruhije, ibyo wanyuzemo byarakugoye, inzira zawe ziragoye, ariko njye gukubwira ngo hari Imana yiteguye kukuruhura, yiteguye kukumara intimba, yiteguye kuguhoza amarira. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Oh, haleluya! Unyemerera dusenge Imana. Nshuti yanjye, nubwo uruhirwa n'ibyaha, hari Imana yuzuye imbabazi. Nubwo uruhirwa n'ibigeragezo, hari Imana yakuruhura, hari Imana yiteguye kukurengera. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Mana nyiringabo, Mana twabonanye ubuzima, Mana twabonanye ubutabazi, uri Imana yihagije, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Iyo urambuye ukuboko nta muntu ubasha kuguhina, ujya uhindura ibintu bigahinduka, ujya uhindura amateka y'abantu, ujya uhindura byose bikakumbira. Izina ryawe nirihimbazwe. Uyu mwanya wera wa Isiraheli, tuje imbere y'ubwiza bwawe, ndakweretse abantu bafite intimba, ndakweretse abantu barushye, ndakwereka abantu bababaye, ndakwereka abantu baneshejwe n'ibigeragezo. Mana uri imbaraga mwami, ongera uhembura abantu bawe, ongera uhembura ubwoko bwawe. Abantu barakayutse, abantu imbaraga zibashizemo, ibibagerageza, ibihe bitari bimwe bibamaze nk'imbaraga. Ongera imbaraga mu bantu bawe. Ijambo ryawe ryarabivuze, Yesaya yarabihanuye, aravuga ngo ni wowe uha imbaraga, ni wowe uha intege abarambiwe, utibashishije umwongera mu imbaraga. Haleluya, haleluya. Ongera imbaraga mu bantu bawe, ongera usubize ibihe byiza mu bantu bawe. Abari baguye nubabyutse, abari bananiwe nubasubize mu imbaraga, abari batogoye, oh haleluya, abari batogoye nubambika imbaraga, bongere bakomere, bongere bashikame. Ibyo ukora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyonzi nuko ibyo ushaka aribyo nkwiriye gukora. Umuririmbyi yigeze abivuga neza ngo ntabwo tukiri babandi ba kera, hari ukuntu abantu batuzi, hari ubuhamya abantu batuziho ndetse bwari bubi,
kudutandukanya nawe, twakoze bibi, bantu batubona ukundi, ariko mwami ni wowe twagarukiye. Waravuze ngo nimugaruka aba ari njye mugarukira. Twarakugarukiye Nyiringabo Imana. Abateza amatwi Urakenewe TV nabo barakugarukiye, nabo barakwemereye. Nubaha imbaraga, wongere ubasubize mu buzima, wongere ubagarure mu buzima, ubagarurire icyizere. Ingo ziri gusenyuka niwongere uzubake. Ababuze icyerekezo nubaha icyerekezo. Abishwe n'ubutayu nubaremera ubuzima, nubaremera ubuzima. Kuko wamanuye abantu mu butayu ugaha Abayisirayeli, ukabamara inzara, inyota ibishe, ukabaha icyo kunywa. Imbaraga bakoresheje kera na n'uyu munsi uracyazifite. Uwandikiye Abaheburayo yaravuze ngo Yesu Kristo uko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora kugeza iteka ryose. Yewe wera Abayisirayeli, hindura ibintu, hindura ibintu, hindura ibintu, hindura ibintu. Abantu bakubone, hindura ibintu. Impinduka zigaragare mu buzima bwa buri munsi, impinduka zigaragare mu rugendo rugana mu ijuru, impinduka zigaragare mu buzima bw'abaduteze amatwi. Urakoze Mwami w'amahoro. Hembura umurimo wawe, hembura itorero ryawe, hembura itorero ryawe. Dusengeye igihugu waduhaye, igihugu cyacu turakingingiye. Oh haleluya, nukigota imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso. Ukirinda abagome, ukirinda abashimusi, abakigambiriyeho ibibi ubacecekeshe, abagitekereza nabi ubacecekeshe, abakigambiriyeho bibi nubarwanirize kure. Udukomereze umutekano, amahoro yawe aganze, ineza yawe iganze, imbabazi zawe ziganze, umucyo w'Imana uganze. Oh haleluya, reka gukora kw'Imana kuganze. Oh haleluya, itorero ribe rizima, itorero ryuzuzwe, itorero ryongererwa imbaraga. Uhindura ibintu byanze guhinduka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mwami Nyiringabo, abananirwe na COVID-19 nuhindura ubuzima bwabo, ubaremere ibyiringiro, ubarememo imbaraga zitambuka ibihe, ubarememo imbaraga zitambuka ibigeragezo, ubarememo imbaraga zigenda hejuru y'ibibazo, turememo imbaraga zigenda hejuru y'iturwanya, turememo imbaraga zigenda hejuru y'ibidutsikamiye. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Oh haleluya, urakoze Mwami w'ijuru n'isi, urakoze kuko uhembuye abantu bawe. Ndumva ugaruye imitima y'abantu, ndumva uhembuye abantu bawe, ndumva wongeye kubaka imitima yari isenyutse, ndumva ugaruye icyizere mu bari bagitakaje. Izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze Mwami w'ijuru n'isi, ubwo uhoraze n'abantu amarira, ubwo uhanaguye abantu amarira. Dore uri bugufi kuza gucyura itorero, reka tuzaboneka imbere yawe. Ubwo uzaza gucyura itorero, tuzumva impanda, tuzumva ijwi ryawe, natwe tuzagusanganire. Urakoze Mwami w'amahoro, ngaho ibyo ushaka byose bituma duhabwa umugisha, ugahabwa icyubahiro, ukomeze kubiduhera umuntu data. Niko tubisabye Imana ihoraho mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, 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 amen.